My name is Monica. I used to work as a media officer at the National Television of Equatorial Guinea. It was a job I worked. Nitwa Monica. Noze nkora kuri televiziyo y'igihugu muri Equatorial Guinea. Nta kazi narakoze cyane kugira ngo nkagereho. Naye nishimiye kugaragara kuri televiziyo nkoresha ama interview, mvuga amakuru ya porogaramu za leta, rimwe na rimwe nkanavuga amakuru ku bikorwa by'igihugu. Urebye muri rubanda nari umuntu w'umutsinzi, successful, nagaragaraga nk'uwishimye, ariko rwose ubuzima bwanjye bwa nyabwo bwari buhamanye n'ishusho abantu babonaga. Nari narashakanye n'umugabo w'umwana mwiza kandi w'umunyakuri witwa Daniel. Yari umwarimu wankundaga cyane. Twagiranye ubuzima bwigiye imbere, gusa gake gake numvise ntangiye kwiyumva ndi kure ye. Ntangiye kumva nshaka ko anyitaho biruseho, ko mfata neza byisumbuyeho. Uko nabyifuje kurushaho nibyo byankoresheje ikosa rikomeye mu buzima bwanjye. Byose byatangiye muri campaign ya leta twarimo dufata kuri televiziyo. Rimwe boss wanjye yarambwiye ati, Monica, uyu munsi hari umuntu w'ingenzi cyane uraza kudusura muri studio aje gukora interview. Uze ko umunyamwuga ku muntu nka Engonga, umuntu ukomeye uhagarariye ikigo cy'igihugu cy'ubugenzuzi mu bukungu, National Financial Investigation Agency. Akimara kwinjira muri studio icyumba cyarahindutse. Yinjiranye confidence nyinshi, yari yambaye suit y'umukara isa neza, ibipeso bya zahabu, aseka mu buryo butuje bituma abantu barekera kuvuga. Yaransuje arambwira ati, Monica, nakubonye kuri televiziyo, ufite impano cyane. Ako kanya kahinduye buri kimwe. Nyuma ya interview Baritazari yatangiye kujya mpamagara bihoraho. Yajyaga mpamagara nimugoroba akambwira ati, wabikoze neza uyu munsi, ariko mfite ibitekerezo by'uburyo wabikora neza kurushaho. Reka tuzabiganire tunywa n'agakofi. Bigitangira byari bijyanye n'akazi gusa gake gake byaje kuba ibyacu twembi. Yajyaga mpa compliments ku byena nambaye, ku ijwi ryanjye no ku nseko yanjye se. Umunsi umwe rero yarantumiye ngo dusangire dina muri restaurant yari yituje. Iryo joro nyuma yo kuganira birambuye na wino nyinshi twari twashizemo, namwemere kujyana nawe muri hoteli yari iri hafi y'iryo joro. Nuko twarenze umurongo. Kuva ubwo wabaye umubano w'ibahanga na Baritazari, dutangira kujya dura ahantu yishe, mu byumba bya hoteli, mu ngo ziri prive, rimwe na rimwe twanaga kubitiraga mu biro bye nijoro. Twe twarahinduranye amazina ku matelefone yacu, twahuraga amasaha aho nta muntu wari kutubona. Twembi twe dufite ibyo duhomba. Yari afite umugore nkuko nanjye byari bimeze. Gusa arambwiye ati, urushako rwanjye rurakonje, no utuma nimva ndiho nanone. My marriage is cold and you make me feel alive again. Yatangiye kumpa impano zirenze, imibavu yakoreye Paris, imirimbo ya zahabu n'amatelefone agezweho. Umugoroba umwe yampaye envelope yuzuye amafaranga arambwira ngo ukwiye ibirenze umushahara w'umunyamakuru. Sinashaka kuyafata gusa narayafashe. Icyo nicyo gihe ibintu byatangiye kuba bibi kuko umugabo wanjye ntiyari ikigoryi. Yatangiye kubona uburyo ntinze, uburyo mpora kuri telefone, uburyo musekera gake. Ijoro rimwe rero yitabye telefone yanjye ubwo nari ndi muri douche. Yabonye message. Gisohoka nasanze ntegereje mu ruganiriro. Intoki ze zaratitiraga. Yarambajije ngo, Monica, Baritazari ninde? Yansabye kutamubesha. Sinari kubikora rwose. Namubwiye buri kimwe. Yaricaye araceceka. Maze gake arambwira ati, ndavana mu gitondo nigendere. Yapakiye ibikapu bye ava mu buzima bwanjye arigendera. Natekerezaga ko Baritazari azamfasha kuko nari nsigaye njyenyine, ariko naribeshaga. Ibyumweru bike byakurikiyeho yarambwiye ngo reka tubihagarike. Ati abantu batangiye kumbona bari kumpata ibibazo. Mfite izina kandi ngomba kuririnda. Yandetse nkaho nari ubusa. Nyuma yaho gake ibihuha byatangiye gukwirakwira no mu kazi. Boss wanjye nawe yarampamagaye mu biro bye arambwira ngo, Monica, wamanuwe mu nshingano. Nta marozi ukundi, nivugisha mu cyumba. Uburyo abantu bandebaga byarambabazaga byose. Abantu batangiye kuvuga ngo nakoresheje ubwiza bwanjye ngo mbone amafaranga n'imbaraga, ngo nagiranye umubano n'umuyobozi muri guverinoma. Kariyeri yanjye yari bigendeyemo. Urushako rwanjye rwe rwarasenyutse kera. Na Baritazari yari asigaye arahashize memory. Nari nsigaye nicara hafi n'idirisha nkareba mu mvura nibaza kuhashize hanjye. Ngatekereza umugabo wanjye Daniel, nkanatekereza kuri Baritazari Engonga, umugabo twagiranye umubano wihariye. Abantu barambaza ngo, Monica, ni gute wabigenje? Ni gute wataye umuntu mwiza nka Daniel ugasanga umugabo nka Baritazari? Ntabwo byari byoroshye kubasobanura, gusa sinaretse Daniel kuko yari mu bipe. Yaritondaga, yiyoroshya kandi avugisha ukuri kwinshi. Gusa hari igice cyanjye cyari gikeneye birenze ibyo atigeze yumva.
cyari gikeneye amafaranga, oya, cyari gikeneye ibyiyumviro biruseho, urukundo ruruseho, amarangamutima aruseho, kunyitaho byisumbuyeho, presence iruseho. Ibyo nibyo Balthazar yampaye, ibintu ntari narigeze menya ko nkeneye, ibintu ntigeze numva nanasaba. Reka mbasobanurire ibintu by'umwihariko Balthazar yari afite Daniel atarafite. Daniel yari hambo cyane rwose, buri gihe yatinyaga kuba yakora ikintu kitari cyo, kandi ni wa muntu wansabaga imbabazi n'igihe bitari ngombwa. Yabagaho nkaho nta muntu yashaka kubangamira. Igihe Balthazar yinjiraga mu cyumba, buri wese yarahindukiye, ijwi rye ryari rikomeye ariko rinatuje, umugongo we wari urambuye, amaso ye yarebaga mu yawe direct, nkaho nta kintu na kimwe atinya. Ntabwo yasabaga uburenganzira, yatangaga amabwiriza abandi bagakurikira. Igihe yamvugishaga numvise ngaragara, I felt seen. Ariko mu gihe ari Daniel wamvugishaga, numvaga ari nk'ikinyabupfura gisanzwe. Byari nka rukuruze muri confidence za Balthazar. Byari birimo ibyago ariko byari na byiza. Uburyo Balthazar yankoze mu bwongo. Abantu benshi bagukora ku mubiri, bamwe bagukora ku mutima, ariko Balthazar we yankoze mu bwongo. Yari wa muntu wamvugishaga amasaha menshi tuganira ku buzima, about life, ku mbaraga, about power, uko guverinoma ikora, uko amafaranga arimo asirikira mu gihugu cyacu n'impamvu abantu bakomeza gukena. Yamfunguye mu mutwe, he opened my mind. Daniel umugabo wanjye buri gihe yabaga yivugira ku banyeshuri be gusa, ku biryo n'ikanisa gusa. Byari byiza gusa byatumaga niyumva nkaho ndi muto, ni nkaho nabaga mu gakarito. Gusa Balthazar yanyeretse ko naba ikirenze icyo ngicyo, ko naba munini kurushaho, ko naba smart kurushaho, ko nakumvikana kurushaho. Hari ijoro rimwe yatumye niyumva nk'umugore w'agaciro kandi naye nirirwanya akazi kenshi. Nahuye na Balthazar muri hoteli yihisha hanze ya Morabo. Nari naniwe, I was tired. Naye niriwe ntukwa ku kazi, mbwirwa nabi na boss wanjye, yewe na mama yari yampamagaye uwo munsi arira kubera ibindi bibazo by'umuryango. Hinjira muri icyo cyumba, Balthazar nta kintu yavuze, ahubwo yankururiye mu maboko ye. Igituza cye cyari kigari, gikomeye ndetse gishyushye. Akimfata niyumvise nkaho n'isi yaba igiye kurimbuka nta kibazo na gito nagira. Daniel ntiyari yarigeze atuma niyumva gutyo. Amaboko ya Daniel yari yoroshye kandi iyo yamfataga yabikoraga gake gake nkaho ndi ikirahure gishobora kumeneka. Ariko Balthazar we yamfashe nkaho ndi umugore ukeneye ingufu apana koroha. Naryamye mu gituza cye nibagirwa buri kimwe. Muri ako kanya siniyumvaga nk'umubeshi, siniyumvaga nk'uri guca inyuma cyangwa se nk'umuntu mubi. Numvaga mfite umutuzo, yatumye ndyoherwa nuko imbaraga zimera. Mu gihe kwa Daniel niyumvaga nk'umugore uri aho usanzwe uteka gusa, woza ibyombo, ufite ahazaza hato n'inzozi nto. Ariko hamwe na Balthazar numvise icyanga cy'ubundi buzima. Yantwaraga mu modoka y'umukara y'ibirahure byirabura, yanjyanaga mu maresitora aho abaseriveri babaga bameze nk'abasirikare, yanjyanaga muri hoteli aho abarinzi babaga bahagaze ku miryango. Rimwe na rimwe yanjyanaga mu nyubako za leta ahantu hinjira abantu bakomeye gusa. Yatumye niyumva nk'umunyembaraga nubwo ntazo nari mfite muri icyo gihe. Rimwe hari umugabo wanutse mu kiganiro. Icyo gihe Balthazar yahamagaye rimwe, uwo mugabo bamukura muri icyo kiganiro. Icyo gihe yarandebye arambwira ngo nta muntu n'umwe ugomba kugusuzugura turi kumwe. Iyo nteruro yankoze ku kintu cyandimwo imbere. Yaranuriraga, it was sweet kandi cyane. Ibyari ukunkenera, oya, byari uko yamisemo. Naho Daniel we byari ukunkenera. Naramutekeraga nkamufasha nkita ku rugo, yankeneraga ku bintu byinshi. Gusa Balthazar we ntiyarankeneye pe. Yari afite buri kimwe, amafaranga, izina n'imbaraga. Ntiyarakeneye ibiryo byanjye, ko mufasha se cyangwa se ko ma approve iyo ari yose. Gusa yarakomeje ampitamo. Ibyo byose nibyo byatumaga niyumva nk'umuntu udasanzwe, uri special, nk'umuntu ufite icyo umugabo ukomeye yashakaga. Sinari nyumva nk'umunyamakuru usanzwe uvuka mu muryango woroheje. Icyo gihe niyumvaga nk'umwamikazi nubwo byabaga mu ibanga, a queen even though it was in secret. Kuri ubu ndi njyenyine, njya nibaza niba birya byose byari ukuri. Yigeze anyitaho koko cyangwa se ryari ibanga rindi nawe yarabitse ku ruhande? Gusa simbizi. Rimwe na rimwe njya nibuka ukuntu yafataga isura yanjye mu biganza bye akambwira ngo Monica, uri umugore uteye ubwoba, mwiza kandi uzi ubwenge kurusha abandi bose, ukwiye ibirenze iby'isi itanga. Naramwizeye, gusa uyu munsi ntahari. Yaje gukora telefone ze zose,
yansibye nkaho nari ikosa ubanza nari naryo byo. Nyuma y'aho umugabo wanjye Daniel ansize natekerezaga ko umunsi umwe wenda azagaruka akampamagara se cyangwa se akambwira nabi ambaza ibyo nakoze ibyo ari byo arirese cyangwa se akora ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Ibyumweru byaciyeho amezi arihirika ntigeze agaruka, ahubwo igihe mperukira kumubona bwa nyuma nasaga nkaho ndi umuntu atazi. Yandebye nkaho ntanahari. Hari mu kwa kane mu 2024, umwaka umwe nyuma yaho dutandukaniye, nabonye Daniel ari kugenda hafi y'iposita muri Morabo. Nanjye narimo ngenda, amaso yacu yarakubitanye, umutima wanjye wahise umvamo. Isegonda rimwe natekereje ko araza guhagarara akagira icyo ambwira cyangwa se akansuhuza ambaza ukomeza. Gusa ntiyabikoze, ahubwo yandebye nkaho nari umwuka uraho gusa, nkaho ntanahari pe. Yanyuzeho arikomereza nkaho nari umuntu atigeze anahura nawe na mbere hose, habe na kamuraho, yewe habe no kundakarira. Uwo mwanya waranshinguye cyane, byarambabaje kurusha ibitutsi byose natutswe. Icyo gihe nahagaze aho ku nzira mbura n'usubira inyuma, ntigeze nahindukira shwi. Nyuma y'ibyumweru bike tugiranye ibihe bibabaje na Daniel, telefone yanjye yaratse mu ijoro. Yari nimero nari maze amezi ntabonaho. Nyirebye nasanze ari Balthazar. Ubutumwa bwe bwaravugaga ngo Monica, ejo uzaze mu cyumba 803 muri Royal Ocean Hotel muri Marabo, ndagukumbuye. Intoki zanjye zaratitiye. Hari hashize igihe tutavugana kuva yahagarika umubano wacu ngo arinde umwanya w'akazi. Natekerezaga ko yanyibagiwe akisangira umuryango we, gusa none yaragarutse kandi anshaka cyane. Royal Ocean Hotel si hotel isanzwe, ahubwo ni ubwami bw'abakomeye. Abanyapolitiki niho bacumbika, abadiplomate mpuzamahanga, yewe n'aba CEOs. Haba hafite abarinzi ku byumba, miruwari za zahabu aho utambuka hose, n'impumuro neza nk'iy'amaroze na parufe nziza. Ngiye kujyayo nambaye imyenda miremire na high heels, umutima wanjye wari mutera gusa. Nkigera ku cyumba 803 nakomanze gake, harafunguka. Balthazar Engonga yarimo. Yasaga nka mbere, gusa mu maso he hari hakonje kurusha. This is the biggest lie ever told to you. Nti ikintu cyo kinyuma kirenze ibindi waba warabeshwe ngo hari indwara zidakira. Barasetsa reka n'abamotari bakobye kuko ababimenye kare barabizi neza ko umunsi we na muganga gakondo uhita witandukanye n'ibitekerezo bipfe nk'ibyo. Ese ufite inyatsi, uterwa n'amashitani, wabuze umugabo, jama, wabuze umukunzi, oya ngo wowe ubukwe bupfira kuri finale, ngo nta mutuzo kigira iwawe, mbese nti wowe niwe mwashakanye murafakana kariya, oya se ibiyo byabwenge byarakubase, barakubesha ni wabaswe, ahubwo nturamenya aho bikorerwa. Ntiwabuze imihango, wapi ngo wowe imihango irakubabaza, ngo niyo igiyemo ntikama, muganga gakondo agusanga aho uri hose. Uretse ahubwo inkoresho, oya nako igitsina cyawe ni gito bikagutera ipfunwe, amavangingo nta kiza, oya barakuroze nawe uratuza. Uretse n'ibihuherano, amahembe na nyabingi ubwe ntiyongera kugutinyuka. Waruzi n'ikindi gutsirika no gukongora inyatsi na karande nibyo bintu bimworohera. Ikibwa arakigarura, ikirenze kandi agufasha kubona akazi. Ninde wakubeshye ko bisaba ibyamirenge ku ntenye ngo ugire amagara mazima? Umwijima wakuzonze, diabete na amibi kuza turasoka umubiri ntigukereze. Harya ninde bahu ihutesha kuri 5G numwe rukumbi mu Rwanda, kandi burya kumugana minga no gusigasira amagara yawe. Nibavuga ubuzima gakondo bushingiye ku bimera, ukwiye kumva muganga gakondo ukora mu mujyi wa Musanze. Singore kandi ni meritayari niye. Ibyo kuburi hanze nabyo si ikibazo kuko DHL yazigiye. None se ahubwo uretse ko bakubeshe ko iyo ndwara idakira nawe ukabyemera, rata umenye ko kugana muganga gakondo ari ukubaho byuzuye. Until next time. Gatatu nakomanze gake, harafunguka. Balthazar Engonga yarimo. Yasaga nka mbere, gusa mu maso he hari hakonje kurusha. Nta byinshi yamvugishije, ahubwo yaranyegereje aransoma ntaravuga ijambo na rimwe. Yansomye byimbitse gake nkaho yari amaze amezi menshi ategereje ako kanya. Amajoro abiri twamaranye muri icyo cyumba yambereye nk'iteka ryose, ni nkaho igihe kitahagararaga. Yantumirije ibiryo bihenze byo muri hoteli, lobster, amafi ameze ukuntu n'ibivinyo yavuye hanze y'igihugu. Yaranyogeje, yarambwiye ngo sinigeze ndekera kugutekereza Monica. Nasabwaga gusa n'ugiye ku ruhande, ariko aka kanya ndahari. Now I'm here. Narongeye ndamwizera. Nashaka kumwizera, nibagiwe amagambo. Amarido yakomeje afunze, icyumba cyakomeje gishushe, amashuka yahuburaga nka parufe. Ntitwigeze tujya hanze, ntitwigeze dukoresha amazina yacu ya nyayo duhamagara abaseriveri.
mu gihe nari ndyamye mu gituza cya Baritazari, telefone yanjye yaratse nanone. Bwari ubutumwa buvuye kuri Daniel. Nayitegereje akanya. Yaranditse ngo numvise ibijyanye na weekend yawe, kanizere ko ikunganira ibyo watakaje. Nicyo yambwiye mu nteruro imwe gusa. Gusa iyo nteruro yantikuye bikomeye ndyamye uruhande rwa Baritazari. Aho kwimva ntekanye nka mbere, niyumvise bitandukanye. Niyumvagamo ibintu bibiri icyarimwe. Kumwe wumva igifu ibintu bihindutse, umutima ugatera cyane kubera impamvu mbi. Ibyishimo bimwe bituma wibagirwa uwo uriwe, ibyo wakoze n'icyo bisaba cyose. Sinigeze nyisubiza. Nanayifunguye yewe haciyeho amasaha. Gusa nakomeje kuyitekerezaho. Mu gitondo cyakurikiyeho nahagaze hafi y'idirisha ndebera imihanda ituje ya Maraba kuri furo ya 8. Baritazari yanturutse inyuma anshira ibiganza ku ntugu ze, maze arambwira ngo you don't need to go back to your old life. Ntukeneye gusubira mu buzima bwawe bwahashize. Nagufasha, naguha ibyiza birenze. Sinigeze musubiza, ahubwo narebye imodoka hasi, umujyi n'abantu batari bazi ko ndaho mbaho ubuzima bw'ibanga n'umugabo utari wanjye mwisi y'ikinyoma. Narahindukiye ndamwongorera ngo niki kibaye? What's now? Yesa nsoma ku gahanga arambwira ngo ntacyo. Twarakomeje dutuje twitonze nka mbere hose, gusa nge sinari wa wundi wa mbere. Weekend ya kabiri mu kwa gatanu 2024 nicyo gihe bwa nyuma duherukana. Twamaranye ijoro ryose. Icyo gihe hari ikintu cye cyarahindutse muri njye. Siniyumvaga nk'umunyembaraga, siniyumvaga nk'ufite umutuzo kundi. Numvaga ndi mu gatego. I was trapped. Daniel ntiyanshakaga. Baritazari nawe yanshakaga mu ibanga gusa. Isi hanze yakomezaga kugenda mu gihe nge narimo nzenguruka mu ruziga rw'ibinyoma n'ubushagarira gusa. Ubu ndumva ibyo nakoze neza. Imbaraga zitarimo amahoro ni icago. Na tension itari mu rukundo burya ni ubusa. Kiss ishobora kuryoherera ariko gusigira ibikomere. Baritazari yaranshimishije. Yatumye umutima wanjye wirukanka, uruhu rwanjye rumurika, ubuzima bwanjye uhinduka ubwuzuye. Ariko Daniel yampaye urugo ndarwisenyera. Sinzi ko nzongera gukunda ukundi. Sinzi ko nzongera no gukunda ukundi. Ariko sinzi ibingibi pe. Mu kwa gatanu 2024 nagerageje umuriro bwa nyuma. Watse cyane kandi byimbitse. Gusa umuriro ntiwakomeza gushuha. Byihute cyangwa bitinde uzagusiga ukonje. Hashize umwaka ayo majoro ntazibagirwa muri Ocean Hotel na Baritazari Engonga aciyeho. Byinshi byarahindutse. Umujyi warahindutse, narahindutse. Umugore ndeba mu ndorerwamo si Monica wakundaga guseka kuri televiziyo y'igihugu. Uyu yaracecetse kurushaho, amaso ye yatuje kurushaho, intambwe ze zabaye ngufi. Nta gisiga iminwa ye ngo yumve nk'umunyembaraga, nta na cyambara ngo bamurebe. Nta gitegereza telefone ngo isone mu ijoro, gusa yibuka buri kimwe.